Ndagira ngo ngubwire ngo ndagushimiye. Imana ikumbere umugisha. It's Chimirwa Pro. Reka ngende ngerageze mbivuge none ndebe ko ari ikintu bihindura. Nkunda Nyambo muri my heart. Ntabwo mberekeza. Nkunda Niyori mwibanga, nkunda Yanike muri my heart, nkunda Nyambo mwibanga, nkunda Nyambo muri my heart, nkunda Niyori mwibanga, nkunda Yanike muri my heart. Ibanga na My Heart ni filime nziza. Niyori na Nyambo ni beza, Yanike na Nyambo ni beza, yeah. Ibaze ko nawe amasaha ya My Heart ni saa 5 kuri Kiramani Empire. Ibaze ko nawe amasaha y'ibanga saa 7 kuri Miss Nyambo. Nkunda Nyambo nyibaga, nkunda Nyambo muri My Heart, nkunda Nyambo nyibaga, nkunda Nyambo muri My Heart, nkunda Niyori mwibanga, nkunda Yanike muri My Heart, nkunda Niyori mwibanga, nkunda Yanike muri My Heart. Mfite megabyte, kanyarukire YouTube, ndabafollowinga kuri Instagram, bafollowinge no kuri TikTok, yeah. Soroba. Jye bakunda birenze se nawe ubakunda. Kimwe ukabya izina rya Yesu. Soroba, ko wambaye ibitenge ku Aho Nkunda Nyambo urashaka icyo? mwibanga, nkunda Nyambo. Wasaraye Soroba. Baho urashaka icyo washinze? Mu izina rya Yesu, uri kuntuka njyewe, Soroba? Uribuka uzi ko abantu baje aha ngaha bagafata abantu bose, bakabakubita, bakabashyira ku murongo, bakabadiyagura? Byari byagenze gute? Hano hari abantu barwaye, ntitwabimenye se? Yatwaye inka zose, aragenda azitwara mu murima, ararya, aranywa, basangira n'inka, ahubwo basanze ari gusumba inka sha. Oya, Soroba, hano nta makuru y'abantu barwanye numvise. Hano nta muntu wigize wiba inka, kandi nta n'inka tugira hano muri ino karitsiye. Ariko uzi ko babana bagiye ku ishuri ari batatu, bagezeho mwarimu arababwira ati: "Muri ibicucu mwese, muri nabaye wa mbere ko twabaye abanyuma." Ese ni abana bo kwande? Soroba, okay, ibyo by'inkuru biretse, abanza umbwiye ku cyombo ibitenge ukicara ngaha ku muhanda kweri. Yaje yirukanka afite ibishokoro mu mutwe byinshi cyane bimwuzuye mu mutwe. Bakamubaza ati: "Ibishokoro ni bingahe?" Ni 300. 300! Tekereza ibiceri 300 atari n'inoti 3. Ako, Soroba, ntabwo nta kibazo ufite mu mutwe ubu ngubu? Mbwiza ukuri, wambaye ibitenge, uri kuvuga ibintu bitumvikana, ni ikihe kibazo wagize? Yaragiye afata ibishyimbo byose abikuramo, arabirya, n'amamenwa arayanywa yose yose, tekereza. Ibi bintu ntabwo byumvikana. Soro byagiye nyine, nsobanure njyewe ndanagufa, ariko buryo turi inshuti. Allo? Waba ushaka kuzamura imbuga nkoranyambaga zawe nka YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, Like, Spotify n'izindi? Ubu byoroshye, Watching Time twazikubise hasi ziragura nk'inyanya. Ukeneye ko videwo zawe zirebwa cyane, zikagira ama views menshi, duhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp arizo 0798548213. Gira abantu benshi bagukurikira, isi kubere nk'umudugudu. Dave. Dave, ndakwinginze, mbabarira wihute unsange hano hari amabuye. Umva, umva nkubwire, umva nkubwire, umva nkubwire, paka telefone nkubwire. Tebuka, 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 ndakwinginze. Uzi ko kwa kane twagiye mu Bushinwa, tugenda usanga abahungu benshi bari kubyina, barabyina, turabuka turabyina, turanababyina, turabyina n'akarimbo keza maze. Ese Soroba, waretse tukagenda hariya ku kigo nderabuzima? Njyewe mvaho, mva, mvaho. Oya, ntabwo biri butinde, turagera nayo gusa. Bafite imigati se? Bafite ibiryo se sha? Bafite n'amavoka se? Okay, hariyo abaganga, hariyo abakobwa beza, dushobora kugerayo bakagira ikintu bagufasha, kuko Soroba ndabona hari ikibazo cyavutse. Yafashe ibishingwe, afata ibisiga byose arabikubita. Okay, ngaho ngwino tujyane. Nyakora ntufateho, ahubwo igira hirya nkwereke sha, igira nkwereke sha, hari ibintu utazi. Soroba, okay, ngwino, ngwino tujyane. Ndakura, ndakura nk'ishinzwe. Ikigo nderabuzima kiri hano hirya, ntabwo bigoranye. Ngaho byatureba mabigi bigi mabega. Oya, Soroba, mabigi bigi mabega. Ibyo ntabwo bishoboka. Mabigi bigi ndakura. Reka tugende tubishyinire kwa muganga. Soroba, oya, wigende, wigende, utancika. Waba ukeneye gukora videwo? Gukora videwo, gukora indirimbo. Tejuri, I love you, face to face. Abakoresha amafoto ndetse n'ibindi, igisubizo twakizanye. Ishimirwa Studio yonyine ishobora kubigufashamo. Duhamagare kuri 0734801204, cyangwa utwandikire kuri WhatsApp cyangwa message isanzwe y'ubutumwa bugufi kuri 0798548213. Tugufashe tuzamura imbuga nkoranyambaga ukaba warebwa cyane ku ma TikTok, ama like, ama followers ndetse n'ibindi. Ukeneye kwamamaza, twandikire nanone kuri izo nimero, tubigukorere mu gihe gitoya utangire kumenywa na bose. The Mixer TV, make your sure your future. Oya, wicika usorova. Yagiye kuryama ubu ngubu ndarusha. Soroba, urarushye, ryama uruhuke. Reka tujyane kwa muganga. Rekura wige ntufate cyangwa. Okay Soroba, okay nyine ntabwo ari ibintu bikomeye cyane. Tugiye kujyana hariya hari umujyanama w'ubuzima, hari ikigo nderabuzima, turajyayo baguhereze n'indi myenda. Uzi niba Robert nkiryamira. Seruje pesi bayiryamamo. Ushaka agakanzu ko kurarana? Ndashaka njyame kuri ino matora, niryameho neza kandi nsinzire paka mu gitondo. Noneho rero ngaho uba wiryamiye gatoya, ndaje njye kukuzanira abantu, sibyo? Ikiringiti. Ikiringiti ntajyari, ushaka ikindi? Genda ubaka, genda uzane ikiringiti n'amazi yo kunywa n'amabombo n'ibyo kurya byose, ndaba nibereye ahangaha. Reka, Soroba yarushye. Yego Devu, twigiye imbere gatoya, ahubwo gerageza. Mbese wigeze ujya umureti? Gerageza unyore.